Muraho mwese abakunzi ba Eugenie Family, amahoro y'Umwami wacu abane namwe. Uyu mwanya tugiye kwitegereza utwana tw'inkoko. Abana bose ni bamwe, abana bose baba bashimishije, banejeje. Kano gakoko ni ubwa mbere nagasohoye, nazisohoye zimwe zijya mu tuzu tw'izindi nkoko zaturutse, aka ngaka ngafata ndagaterura nkageza hanze. Muri kubona ukuntu kameze, kagize ubwoba ariko kari kugenda gashirika ubwoba, gasanze utundi zijya kungana ariko atari ubwoko bumwe, zihise zirukanka ko zari zibonye igisiga. Utundi rero turi imbere nyine mu nzu aho twabaga twasigayemo, tumwe twasigaye aho twabaga, utundi twagiye tujya mu byumba bitandukanye. Dore utu ngutu ukuntu tumeze, turacyari kwikinagura, ntitwamenye n'ibyabaye n'ibizindi zagiye, turacyari hahandi. Utwana nyine aba ari utwana, utu turishimye nyine, naho utundi twanyanyagiye mu byumba bitandukanye. Ndi gushaka ko tumenyera hanze tukajya dusohoka, ndi kubona tumaze gukura, tukajya twota n'izuba tutagumye mu nzu gusa. Dore rero twa tundi twagumyemo, rusake nayo yabonye hafunguye iravuga iti ibi ni ibikira, nayo yigereyemo. Dore ngiriya rusake yatuje iri kutureba, yayobewe ibyo ari byo ko nayo ni ubwa mbere yinjiye muri iki cyumba cyatwo. Utu tundi rero twageze mu cyumba cy'izindi nkoko nkuru zasohotse, turi kwidagadura kandi ntabwo zaba zasizemo ibiryo. Dore iyasigayemo iratwegereye turahunga twose. Ni ukuvuga ngo zo zasohotse zagiye hanze, two turi kugenda turebareba aho zirira, natwo tuba twishimye nyine twanezerewe, turiha abari hashyashya kuri two nyine. Ubu ngubu ni agaporomosiyo tuba tubonye nyine, twagiye tujya mu byumba bitandukanye, harimo n'utundi twagiye mu bindi byumba turi bubone. Dore nk'iki cyumba tugezemo ni ikindi habamo izindi nkoko. Ubwo ni ukuvuga ngo tumwe twagiye tujya ukwatwo, utundi ukwatwo. N'uturahari, dore haracyarimo n'inkoko nkuru iri kutwirukana, ariko two nyine twishimye twashishikaye. Utu natwo turi ahandi mu kindi cyumba, hari ibyumba bigiye bitandukanye. Ubwo rero nyine tumwe twagiye tugenda mu matsinda, tubasha kugera ahantu tujya. Tugeze ku kanyana, abana bose ni bamwe, dore kashishikaye kari kugira ngo kari kurya kandi ntikabizi. Inka nkuru ikabyara iriryamiye, iri kureba ukuntu kanezerewe nyine, ivuga iti umwana wanjye. Imana iduhe kugira ngo tumere nk'abana bato, ikintu cyose kikiri gito kiba gishimishije kandi kiba gifite n'umutima mwiza.